running? Why are you running? Ibyo wewe n'ibisabune uno mutsi ntabwo uzongera kunyura ibisabune. Iriya sabune ni yanjye, nijye wayiguriye. Niwe wayiguriye. Iriya sabune siko nanditseho n'izina ryanjye. Ni wowe se witwa Safari, kwanditseho Safari? Nyine Safari si izina ryanjye, ariko ni ry'uruganda nayiguzemo. Ibyo rero ntabwo bindeba, njye isabune nayiguriye kwa Korode. Ariko ibyo nta bya Korode, isabune yanjye ntabwo uzajya yoga buri munsi. Uramereza isabune yanjye. Nakusabune wanyereka. Oya, ndagukubita. Wanyereka ko njyewe niba duturanye uragira ngo ibintu byose ujye ubyita ibyawe. Ako gakara nkatsinda ndagahindurira isura. Uragahindura sasa niwe wakagizeho. Njye niguriye. Yego si jye wakagushyizeho, ariko nta nakagupanguraho. Njye nubwo mbi inzobe ushaka kwinyaga. Run. Ndagufasha ibyo wigira ntiwacika, ndakumena inda. Umena indiki? Isabune ko ari njye wayiguriye. Ugura icyereka iriya sabune ko ari iyanjye. Ese wowe witwa Safari? Njye nakubwiye ko naguze. Nawe nakubwiye ko nitwa Safari, ariko isabune ni njye wayishyuye yanjye wagicucu. Njye naguze isabune kugira ngo njye nikore isuku niyogere, none ubitangiye ubwo duturanye se n'abantu. Wiyogera icyo usa nk'umuntu woga, usa nk'umuntu woga. Nubwo ndi igikara ntabwo bivuze ko natoga. Aya gakaraga ndakuzika, ariko ntabwo wakongera gukoresha isabune yanjye. Ibyo gusesereza ngo nuko wandushije amahane. Nkusesereza ntongeye no kukudiya wa mukaritasi. Ndakukubita ndaguturumbura munyababyeyi. Muri gupfa kimwe. Oya aka kagabureba. Oya ndekuze ariko ndekuze. Basa voka vugisha umuntu akaboko niko kavuga. Aho kavugisha idahiye. Reka mbanze nkwereke oya aka kagabura njyeka nka turumbura munyababyeyi kubibone ko ndi seri. Wavuze ibyo ndi kukubaza muri gupfa iki? Ureye umugabo ureba aha ngaha nakuru urukara rw'agakaraga isura mu ziko. Rogotwa ndakumva nta kibazo wowe. Ufata isabune yanjye ikiyoga kizi n'ukuntu ikede gisigaye kivuna mu kuyakorera sha. Yahita yarayijyana se? Oya ntabwo yayijyanye, ivuga ati yanayikoresheje ahubwo. Yayibye arayikoresha. Ibintu nk'ibyo ngibyo. Ufite gihamya ko ari yawe se? Ahubwo se n'ikindi afite. Yanditseho izina ryawe? Ntiyanditse izina ryanjye, ariko yanditseho kampani nayiguze. Uyu si kampani uguramo wenyine, we ntiyaguramo. Aguramo iki umuntu ureba ukuntu asura ukubona asa nk'igikarani cyo mu cyaro ngo cyagura isabune? Wowe asa nk'iki ko munsi y'inkono y'abanyeshuri bo kankubwire rero. Ubwo busambo n'ubutekamutwe utangiye kuzana. Dore kwaresha nk'ibibazo bya leta yagugubiye umva. None we kuresha gutyo bikumara iki? Isabune si yiwe. Niye se byanditse kare kare. Nakoje ngo urwo ruganda nawe rukorera wenyine. Sinjye rukora rwenyine, ariko nijye wayiguzemo mwana. Ese ubundi biravukana? Wapi? Urabana? Wapi? None si isabune yawe yahuriye nayo? Yaje kwiba iwawe? Aho ngaho. Yaje aca kumva. Aha ngaha nyine niho ndi. Nakubaje icyo mvujo buryo nsubira. Nanjye nakubwiye ati musororo. Kamata kwa rero musoka. Oya. Ubwo niwe ndahita mfata. Ubwo niwe rwose ndahita mfata. Oya. Ubwo wowe haguruka. Tuvugane uhagaze. Tuvugane uhagaze wowe. Umuntu ufite santimetero ebyiri njye nganira nawe. Tuvugane uhagaze. Nese yo kubureshya n'ibibazo byanyu. Haguruka mu cyo uhagazemo. Haguruka mu cyo uhagazemo. Kantu gafite ubwanwa bune ntabwo njye mvugana nawe. Haguruka. Ubwanwa bune. Ubwo bwanwa bune ariko sha sonda ubunga. Sonda wasinziriye. Wanyweye ahubwo wewe wanyweye. Wewe wanyweye umushonge wa kamambiri cyangwa umushonge w'isabune. Mutangiye kunteranya wa babiri. Mutangiye kunteranya. Ndabakubita ewe. Ukarisha nk'ifuni handi imbwa. Oya noneho. Bikora ibibi. Noneho. Ikibazo. Noneho sibyo. Noneho sibyo aha ngaho ndabyemeye sibyo noneho nyine. Vuga ikibazo ufite. Nta kibazo. Ni isabune ufite. Ikibazo ni isabune. Ni ikibazo cy'isabune cyonyine. Iyi nyine yahuriye he nayo kabye ndi kukubaza. Nyine urebye sibyo uyu muhungu sibyo. Uyu muhungu nyine yanyibisa. Ese urabona ari umukobwa ni umuhungu ndabizi rwogo tujye yakwibye isabune. Yanditseho Safari. Yanditseho Safari. Wose yanditseho Safari yanditseho wowe. Oya nyine yanditseho njyewe. Urwo ruganda rwa Safari rukorera wowe. Oya. Ni urugo bantu bagufi gusa. Oya. Nta muntu n'umwe ruhahiramo. Ibyo bikopero bya bihengamye wagira ngo ni ibya Ivina iyo upfa nkubwire rero. Tuvugane uhagaze. Kuko abantu bagufi nkayo baresha. Ariko n'ubundi ngenda hagaze. Nese uri kubona uhagaze mu cyobo. Uhagaze mu cyobo. Imana itanga uburebure nayo nagiye kuvoma. Waravomye rero wararushye. N'ubwenge rero bwahise bureshya nkawe. Hold this man in the first place. Arimo aranyica we. Ese kamaze nkubaze go. Isabune wajyanye mu buhe bwo? Njyewe isabune ni njye wayiguriye. Oya bivuge neza. Bivuge neza. Usa kubivuga nabi. Uko muri igifaransa n'icyongereza uri kumusaba gushyira imijyama. Ziba rero mbaze mvuge njyewe njyewe urusha ubiharanira byose. Ariko ntabwo aba ari sawa. Umva rero nkubwirira atawo. Mbaza nta kibazo muyobozi. Ndakubona ngo iyo sabune bayimwibye mu buhe buryo? Njyewe ntabwo nayimwibye. Nyine ubundi muhurira. Iyo sabune uhurira nayo wowe. Njye isabune ahantu duhurira. Twahuriye. ku muhanda wo kwa Claude ngiye Vuga ngo wayikuye uruhande rwanjye. Nyamara ubwenge bwanyu mwembi bwarayaze. Ntabwo mbwira wahuye n'isabune he, isabune igenda. Imubaze igenda ite? Wayikuye ku Niba ubwenge bwawe nk'uko uresha biresha nka taro ya siripa, uyu nawe uresha nka koboko. Ariko kuba nuresha n'ibibazo by'abanyururu bishatse kuvuga ko wamfata ukamenyera mwana. Nakubwiye ngo vuga uhagaze. Umagaze ucuru kubona nahagaze. Umva ariko uretse maze nkubaze. Ibibazo byawe bihurira he nawe? Njye n'uyu dufite mu muryango yegeranye. Kubera rasa nk'igihuru niyo mpamvu baravuga ngo ibintu byose nigurira ni ibi. Igihuru nishaka vumbura amakiga. Isabune yanjye urayiriha. Oya witukana wowe, gabanya amagambo bategeka amatwi ngiye kukubwira. Bivuze ngo murabana rero. Turabana rwose mu gipangu kimwe, mu gipangu kimwe. Munakodesha ku muryango yegeranye cyane rwose. Ari wowe nawe ndikodesha inzu ya menshi. Agakodesha inzu ya 3, njye nkodesha inzu 10,000. None bari ndo wakwibuza isabune ngo nguko. Nabikubwire. Ariko kurashira kubwenge bwawe burashya. Oh no. Kanbanza kubwira rero. Shobuja wanyu nyirinzu mubana mu gipangu kimwe cyane rwose. Murabana. Oji yitwa nde? Amwita Randi Road. Randi kikora kikusa. Randi Road sababu cyose no biko Randi Road. Ariko abantu bose bakodesha inzu tuzi ko ari ba Randi Road. Ziba rero ndakubaza izina rata rya nyirinzu. Bamwita Jean Claude. Ikintu ugiye kurikiraho fata inzira yawe wowe ngwino tujyane. Muzi ikibazo cyanyu bagikemura mu kanya. Rero Randi Road iyo wemeye gukodesha abantu uko inzu yawe uba witeguye ko uzabera nk'umubyeyi abari abantu bawe rero ukodesha abapanga y'ibigoryi ni kuri yawe. Ako se ntazabivamo bapfaga iki? Bapfaga isabune ya Senkana. Isabune ya Senkana akaba ariyo bapfa. Cyavuze mu muhanda abantu bavuga dore babapangaye. Abayobozi bazahora baza gukirana ibibazo nk'ibyo ngibyo. Ejo bundi bapfaga ibiryo. Bapfaga n'isabune. Abapangaye bapfaga ibiryo. Ibiryo. Umwe yateruye isafuriya y'undi kuziko pe. Ibyo ntazabivamo. Ubwo rero bana nk'abana bawe. Nuguca inkoni. Abana banjye gute se? Oka mbaze kubwira. Bose barapfuye iwabo akiri muto akaza kwiba koko yari amarogi yawe zikwareho nkaberamo buranya mpuzamagara. Barasambaniramo bagateraniramo amada, sida, imitezi, imburugu. Bitakuba bimpa amafaranga nawe ntumenyere. Icyo turiho ni ikibazo cye isabune bibye. Tuzana ibyo bya rogi zanjye se birakureba. Birukane bose rero. Ntago nabirukana ubwo mfasha kugikemura. Ko nagufasha rero. Ufata kanyira uwica ntukice gitera uzi ikimutera ngo kumuca akaboko kibye isabune. Akaboko nawe urashaka ko bamfunga? Oya ntawe wagufunga yaraguhora iki? Kamanza kubwire igisambo iyo utayiciye urugingo rutuma kiba kirakomeza kikiba. None nca akaboko wibye isabune ukakuroga tukamanika ara hejuru. None wibye ibyo ngo satani n'umugome barakamugaye bayamanike mu giti ingurube. Nawe rero uramuca akaboko kamarike ku giti aho ingurube zinyura. Wibye ibiryo we se? Wibye ibiryo we ni ukumucinda. None se nimba mara ejo bundi nzishyurwa nandi nzu uzayiberamo nyine. Nose ko uzumva wabahaze cyo none kugira ngo ni ukubakoresha inama tukigira hamwe ikibazo. Aho kurabizi nanjye byo nk'akantu ka komisiyo ntago kabura. Buri umuntu w'umugabo uvuze neza kuko barwanye bati dore bapanga ya posiyani hari abaricaye nahise njyayo induru ziravuga ndakiranura banga gukiranuka. Unarimo karesha nk'ifuni hambimwe. Kagakuri wagira ngo ashingiwe mu cyobo. Niko kibi biryo, niko kibi isabune. N'imyenda ntiwapfa kubana. Ose ko mbona yirukane se? Ko mbona se nk'agahuru ni gute ubundi urabajya asa kuriya nyine? Nimba nakora icyo banza niba wana. Uramwana nigisa. Niyo mpamvu rero ugomba gukora inama. Buri wese akavuga akazi akora. Buryo ibintu bitabikomeye. Ibitekerezo ni inyamibwa. Twanagiye hope cyane. Ariko reka mbabwire ikibazo cy'uyu munsi kiramutwe gikemutse. Inzira zongera guteza ibibazo hano muri uyu mudugudu. Tuzahita duserera wallahi. Utangiye kwibisha gutyo wabona nawe ubyiba. Kibenya ko igitenge turabiyobewe ko ari wowe ubyibaza. Ako ujya kuba inshinza warabimfatanye. None uriya nafatanye isabune yanjye n'impanga yawe wagicucu. Ariko ubundi aho yahereye afite gihamya. Yego ratuvuze ingingo. Si nk'ibyo mbamvu. Kavuga idahiye. Reka ngaruke kuri wowe. Ni nk'iyo gihamya ubushaka. Amafoto cyangwa amashusho. Nari kuyafatisha ikisako n'isabune yari yayibye. Hanyuma se amafoto uri kuvuga ariko afatisha isabune. Asike mwese ni muze mutegerezanye ibyondo bagere hano. Yego yatuvuze ingingo. Si ngibyo mba mbabwira. Reba igihe bahereye. Ko mbese biba bireba wagira ngo ni zombi. Ko byicaye nk'ibyicariye ubunyana. Wabonye urubyaro rwawe. Ntukomeze umenyero. Urabona nabyara ibyana bimeze nk'aho byarariwe mu bihuru. Ntabwo ari umwana wanjye ukuntu aba ameze. Bose nubwo bireba nka zombi kandi akaba n'ibigoryi n'ibisambo. Wari wawe ubu ngubu ubuyobozi niwe bwabubaza. Bwabambaza ndakwishyura ariko ntukomeze unshyiraho ibi byana wagira ngo byagererewe mu bihuru. Ibundi ibibazo biterwa na kiriya gifite umuntu umeze nka kamambiri yahengamye. Ubundi wowe nta bwenge ugira wowe. Jewe wajya utekereza kabiri. Wowe utekereza kangahe? Tekereza kangahe? Abantu b'abagabo babiri mu muhanda bagenda bongera kuvuga mu kaburi make kiza kuba gisa nabi kireba nabi ikigufa wagira ngo gitabitse ubundi nkawe. Noneho kubureshya gutyo bikumara iki? Ubusiga none bwo kongoza kwirwa uvuga ngo ibigambo nkabira wirwa nagwa upfa isabune ya senkari. Wakumva umugabo ureshya nk'ibibazo byanyu uru nta kintu ari kubikora. Akundi kucukura wese bituma utekereza nk'uri mu mwobo nawe. Ariko ko nta kanuni. Cacaka wagira ngo cyarerewe muri bote. Ariko njye mfite ikibazo Randiro. Kihe kibazo se kandi? Jewe ntabwo ibibazo by'abaja ngo mbirimo. Nshaka kwikomeza nkajya muri gahunda zanjye. Hari ikibazo mumufiteho? Igendere rero. Ariko Randiro nawe mfite ikibazo nk'ikiyo ngo. Nawe igendere nta kibazo. Ngaruke kwizi nzerere zirirwa zinteza abantu mu muhanda. Cyane rwose papa aba bantu n'ibisambo kuko imyenda yose bayitumazeho. Iyo niyo usigaranye nawe imbere n'inyuma. Wabyumvisha ibyo umwana wawe avuze? Aba ngaba gahunda ari ugusiga iheru ugasiga nta rwara rwo kwishima usigaranye. Gutese. Ahubwo iyo nama nakugira. Fata inzererezi uzirukane. Inzirukana? Uzi ukuntu utajya none buriya kuvuga ngo ni n'imbwa, ngo nta kigenda cye, nta kera n'akabariro, ngo umugore we ngo ni njye uwundi wowe ngo uri mu mandazi. Reka da. Tuzi iyo biva n'iyo aba nta bagabo. Izi ngegera zarabivuze. Kubirukane wowe. Ndavuze mwese mumvira mu gipangu. Harya iwanyu ni? Ni Cyangugu. Cyangugu kwa nyoko. Itike nsiza uri buyikure. Wowe iwanyu ni he? Ni mu Ruhengeri. Wanyu mu Ruhengeri mu birunga sha. Ujye kubana ziranga idoro ko n'umusanga. Wowe iwanyu ni he? Ni mu Mutara. Nibimvira mu gipangu. Jesus! Hakusha ko wanshutse nkaba nabirukanye ziranzu zanjye uzazibamo. Hanyuma se ngizo nubatse zazitungiramo inkoko. None ubwo zizabamo nde? Oh my God. Inama nakugira iranzu byawe bigira uruferina. Oh no.